الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين nihashimwe kandi hasingizwe Allah subhanahu wa ta'ala allawe umurezi n'umuremyi w'ibibaho byose ibigaragara n'ibitagaragara ibizwi n'ibitazwi nta wukwiriye kugirirwa urwango usibye babandi barengera waman yata'adda hudud Allah faqad zalama nafsa babandi barengereye imipaka Allah subhanahu wa ta'ala yashizeho bakisanga bari mu bahuguje imitima yabo ndahamya mbikuye ku mutima wanjye nabivugisha ururimi rwanjye ko nta usengwa mukuri usibye Allah subhanahu wa ta'ala kandi ngahamya ko Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa ya Allah yukuri akaba n'umugaragu we uwo ni we wubahitse mu batumwe akaba n'umuyobozi w'abatinya n'abaganduka by'ukuri amahoro n'umugisha bya Allah bimusakareho we ubwe nabiwe n'abasangira ngendo be n'abamukurikiye n'abazakomeza kuyoboka kukuri tuzageza ku munsi Allah azadukusanyiriziwe ya rab yewe muremyi wacu inna lana'lamu anna dara al-akhirah lahiya al-hayawan turabizi neza yuko ubuzima bw'isi ntacyo buri cyo ahubwo inzu y'imperuka ari yo buzima bwa nyabwo fanasaluka khayra dunya turakwinginga ngo muri ibi bizazana by'ubuzima bw'isi uzaduhe ubuzima bwiza wanasaluka husnul khatima n'igihe cyacu cy'ubu buzima bw'isi nikirangira uzaduhe kuzagira iherezo ryiza no gutabaruka turi mu bishimiwe walisana nusidiq fil akhirin uzaduhe no kuzavugwa neza nyuma y'urupfu rwacu mubazaba basigaye inyuma wanasaluka ya rabbi ya wajahaka al-karim agasane turakwinginga ngo uzaduhe kukubona imbona nkubone no kuzabona uburanga bwawe butagatifu wala tadiyu ajira al-muhsinin ni wewe wivugiye ko utajya uburizamo ibihembo by'abagira neza ya rabbi turakwinginga ngo ibyo dukora ntuzatwime ibihembo byabyo kuko tubikora dushaka ishimwe ryawe no kwishimirwa nawe yaba ari mu buzima bwa hano ku isi ndetse n'igihe tuzaba tutakiriho bigaragu ba Allah ndabanza kubagira inama ariko nihereyeho yuko tugomba gutinya Allah subhanahu wa ta'ala by'ukuri kuko niho honyine gusa rukumbi tuzabonera ubuhungiro ari mu buzima bwa hano ku isi ari no mu buzima buzakurikira ubu ngubu bavandimwe b'Islam khutuba yacu uyu munsi iragaruka ku magambo matagatifu aho Allah subhanahu wa ta'ala ayatubwira aduhe humure aduha guhumurizwa atubwira ati wa'adallah isezerano rya Allah ubundi Allah subhanahu wa ta'ala yasezeranyije abagaragu be ibiremwa bye amasezerano abiri isezerano rya mbere ni ryitwa wa'ad ni isezerano ry'ibyiza kuri babandi bemeye Allah subhanahu wa ta'ala ndetse bakemera n'amategeko ye n'amagambo ye abo Allah yabahaye isezerano ry'ibyiza ubuzima bwa hano ku isi n'ubuzima bwo ku munsi w'imperuka akaba n'isezerano ryitwa wa'id iri ni isezerano ribi ry'ibihano n'ibyago n'amakuba n'agahinda kuri babandi bahisemo gutera Allah subhanahu wa ta'ala umugongo bakirukanka inyuma y'isi kandi ese ntacyo izabaha nta n'ikizabamarira kuko nk'uko bo ari ibiremwa niko isi nayo ari ikiremwa uwabaremye akarima niyo sibirukaho niwe bakagombye kwirukankaho bamwirukankira kugira ngo abahe dunia azabahe na akhira kuko byose ni biremwa wiyiremeye Allah rero kubera ko igihe cyose aduhamagarira kugana muri aljanna wallahu yad'u ila daris salam ndetse na nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akabatubwira ati kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba mwese muzarijyamo usibye gusa uzabyanga
Allah yaduhaye isezerano ry'ibyiza, aratubwira ati wa'ada Allahu allazina amanu, Allah yahaye isezerano ry'ibyiza babandi bemeye, wa'amilu salihat, ariko bagakurikiza ukwemera kwabo ibikorwa byiza. Abayisilamu rwose tugira tugerageza aya magambo tuyumve neza. Ntabwo Allah yatubwiye kumwemera gusa ngo uvuge ngo nge ndo umusilamu, ngewe nemera Imana, nge ntago nyibangikanya n'icyo ari cyo cyose, nge ntago nyibangikanya n'abantu, sinyibangikanya n'ibindi, nge rwose ndo umwemera inshallah ubwo nzajya mu ijuru. Oya, Imani ni kimwe, ariko aho Allah yavuze ukwemera hose yahise akurikizaho gukora ibikorwa byiza. Ntabwo ari uvuga ngo naremeye gusa, ahubwo Imani yayo igomba kugendana n'ibikorwa. Ibikorwa byiza bishingiye kuri ibada, bishingiye kukumvira Allah subhanahu wa ta'ala no kumvira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaumiya, mu buzima bwa buri munsi. Ntabwo ari ugutoranya ngo ubiharire umunsi wa Ijuma, ubiharire umunsi w'Iraidi, ubiharire iminsi ya Ramazane, ubiharire iminsi runaka, ahubwo ubuzima bwa buri munsi ukubayeho, kugenda, ukurya, uko wicara, kuryama, kusinzira, wakagombye kubikora mu muyoboro wa nyawo washyizweho n'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukumwumviye ni nako bawumviye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah rero ati babandi bemeye, ariko nyuma yo kwemera bagakurikizaho gukora ibikorwa byiza, Allah yabahaye isezerano ry'ibyiza. Irihe? La yastakhlifannahum fil ardi, tuzabaha kuzungura isi, tuzabagira abazungura b'isi, kama stakhalafa alladhina min qablihim, nk'uko twabihaye abababanjirije. Tuzabaha kuba aribo bazazungura isi, aribo bazayigiraho ubuzima bwiza. Kandi ibyo ntabwo ari amahamba, nta nubwo ari amagambo, nta nubwo ari imigani, ahubwo n'abababanjirije byababayeho. Abababanjirije nabo uko byabagendekeye niko no mubemera Imana bizabagendekera. Bavandimwe wa Islam, Allah ntabwo yerekeyeho, ahubwo yazanye n'icya kabiri, arangije aravuga ati walayumakinanna lahum dinahum allazi irtadalahum, kandi Allah zabaha gutekana mu idini ryabo Allah yabahitiyemo. No muri ubwo busiramu bwabo Allah zabaha gutekana no kumera neza, ntawubavuga, ntawubakoma, ntawubahungabanya. Bishingiye kuki? Bishingiye kuri Imani yabo nziza, bishingiye ku bikorwa byabo byiza, no mu idini yabo bazatekana. Kuko idini bazaba barimo ntabwo ari igihimbano, ntabwo ari ikindi, ni idini ya Allah subhanahu wa ta'ala uzayihagararamo neza. Byanze bikunze umutekano mu idini ye Allah yamaze kubishingira. Allah azanye n'icya gatatu, nabwo ntago yerekeye aho, ahubwo yaravuze ati wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, kandi ubwoba bwabo, ubwoba bashobora kuba bagira, baterwa n'inzara, baterwa n'imibereho, baterwa n'ibyo ari byo byose, baterwa n'abantu bagenzi babo, ikita ubwoba aho kiva kikagera, Allah azagikorera tabdil, azagihinduramo amna, azagihinduramo amahoro n'umutekano n'ituze. Biturutse kuki? Biturutse kuri kwa kwemera Allah no gukora ibikorwa byiza. Ibi bintu bitatu Allah subhanahu wa ta'ala yamaze kubivuga akurikizaho icyitonderwa. Icya mbere, babandi bemeye bagakora ibikorwa byiza, nyuma yo gukora ibikorwa byiza Allah akabasezeranya yuko bazaba cyangwa azabagira abazungura b'isi. Idini yabo barimo Allah subhanahu wa ta'ala yabahitiyemo bakayitekanamo, ndetse n'ubwoba bwaturuka ahariho hose Allah akabuhinduramo ukunezerwa n'amahoro n'umutekano n'ubwishingizi. Allah subhanahu wa ta'ala yazanye icyitonderwa, aravuga ati ya'budunani wala yushirikuna bi shay'a, nta kindi nzaba mbaca, nta kindi nzaba mbahembera, ibyo ni ukubera ko bangaragira, bakirinda kumbangikanya n'icyo ari cyo cyose. Bakora ibada bya nyabyo batayibangikanya n'akazi,
batayibangikanye n'urushako, batayibangikanye n'urubyaro, batayibangikanye n'imitungo, batayibangikanye n'icyo ari cyo cyose. Ibada bazikora neza nk'uko zategetswe. Abayisilamu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nta kindi Allah yaremeye abantu n'amajini ni ibada. Ibi nzakomeza kubivuga, ntabwo Allah yaremeye abantu gucuruza, ntabwo Allah yaremeye abantu gutwara, ntabwo Allah yaremeye abantu kwicara mu biro, ntabwo Allah yaremeye abantu kuyobora abandi no gutegeka abandi, ntabwo Allah. Ibyo waba ukora byose kugaragira Allah nibyo bibanza, ibindi bikaza nyuma. Ibigendanye na riziki dushaka, iyo Allah yarayishingiye. Ya ibn Adam khalaqtuka lil'ibada fala talam, nakuremeye kungaragira, ntuzakine n'umwanya ufite kuko ni muto. Nta minsi, nta gihe kirekire ufite cyo kuba kuri isi. Ntugapfushe umwanya wawe, ntukemere ko hari umwanya wawe na muto ushira nta ibada urimo gukora. Wakasaltu laka rizqan fala tatab, kandi nagushyiriyeho rizqi izagutunga, ntuzahangayike. Aya magambo ntabwo avuga ngo uzicare gusa ngo ukore ibada. Oya, ibada barizo uzashyira imbere, hanyuma ibikorwa byawe bigendanye no gushaka ubuzima bize bikurikira ibada, Allah azabishyiramo baraka bya bikorwa bikubesheho. Ariko nuhitamo ibikorwa ukanga gukora ibada, hari igihe ibada uzazibura na bya bikorwa ubibure. Allah subhanahu wa ta'ala ati bangaragira nta kintu na kimwe bambangikanye nacyo. Wa man kafara, ariko noneho uzahakana baada dhalika, nyuma y'ibyo mbabwiye, nyuma y'iyo mirongo niyo misingi migari itatu muhawe, uzahakana fa ulaika humul fasiqun, abo nibo byigomeke. Hanyuma ubwigomeke bwabo nzaba ndeba icyo buzabamarira, uretse ko nta kindi no guhomba yaba ari mu buzima bwa hano ku isi ndetse no mu buzima bwo ku munsi w'imperuka. Bavandimwe b'Islam, aya ni amagambo meza Allah subhanahu wa ta'ala duha ihumure, nitwemera tugakora ibikorwa byiza. Allah aradusezeranya yuko nitwe tuzaba abazungura b'isi, ko tugomba kuzayizungura. Hari abantu bajya bibwira yuko kumuzungura w'isi cyangwa kugira isi ari ukugiramo byinshi, ariko hari igihe ugira byinshi bidafite baraka, nta kintu biba bimaze. Ushobora kugira byinshi Allah akakwima urubyaro, ushobora kugira byinshi Allah akabikwimamo amahoro, ushobora kugira byinshi Allah akabikwimamo urushako, ushobora kugira byinshi Allah akabikutezamo ibigeragezo by'uburwayi no kwibwa no guhomba no gushya n'ibindi. None se ubwo ufite iki? Icyitwa kuzungura isi ni ukugira byinshi cyangwa bikeya birimo amahoro, birimo umugisha, bikakunyura. Fata intumwa zose zabayeho, uvanemo na Sulayimani alayhi salam, ubwire indi ntumwa yari ifite byinshi mu buzima bw'isi. Yimbwire bose bari mu buzima buraho buringaniye, buringaniye ariko kuko bari bafite Allah, bafite ibada, babayeho neza imyaka amamiliyoni n'amamiliyoni irashize tubavuga. Turacyavuga Adamu yari umuhinzi, turacyavuga Dawudi yari umucuzi, turacyavuga Nuho yari umubaji, turacyavuga barabazaga bagahinga bakorora ariko bice bari bafite. Na n'ubu turacyabavuga, ibitabo birabavuga, abazaza nyuma yacu bazabavuga, imperuka izagera bakivugwa, yawmul qiyama ku munsi w'izuka bazaba bakivugwa, mu ijuru bazaba bakivugwa. Hanyuma none ureba batunze byinshi, urebe Firauni, urebe Karuna, urebe Hamana, urebe n'abandi. Ese nawe urashaka kuzaba muri abo bazavugwa ko batunze byinshi ariko ibada zabo ntazari zihari, ahubwo nibyo bafite? Ubu bavuze bose yongeraho ngo la'anatullahi alayhi, Allah muvume umuvumo wa Allah umubeho. Ibyo nawe nibyo ushaka kuzagira byinshi bitarimo ibada? Ibyo nta kintu bimaze. Izi ntumwa zabayeho mu buzima buciriritse, mu buzima buri hasi, zishingiye ku kurya no kunywa no tunga imiryango yabo, ahasigaye bagakora ibada kubera iki? Bari bazi yuko gakondo yabo ni mu ijuru, ntabwo ari ku isi. Wowe nuhitamo isi, ntabwo nzi garanti uyifite huko ningana. Allah rero aravuga ati babandi batwemeye banyemenge Allah bagakora ibikorwa byiza, njyewe nzabaha kuba bazungura b'isi. Ubuzima bw'isi bube buke bube bwinshi buzabashimisha, bubanyure babeho neza, banezerewe, batunge batunganirwe, bidashingiye kuvuga ngo bafatiye amamiliyoni n'amamiliyoni amanitse ari hari. Niturangiza tuzabakorera iki?
tuzabaha nanone ko idini twabahitiyemo bazayitekanamo ntabwo ari igihimbano idini y'Imana ntabwo ari ikintu kiraho abantu bakereye ngo umuntu akigema afite ubwoba huzagurika abantu nibambona ndu umusilamu abantu nibambona iyo ni idini Allah yaremenye isi n'ijuru Allah yagiye kubirema Islamu yitikurikiraho Adam alayhi salamu yagiye kuremwa bwa ari we muntu wa mbere ahabwa iyi dini kuzageza imperuka izarinda igera umusilamu yakubitwa yabaho nabi yagira ati ariko Islamu izagumaho kuzageza igihe imperuka izarangira uko ni ukuri idini rero twabahitiyemo twabahaye nk'idini yacu tuzabaha kuyitekanamo kubera iki kubera ku kwemera Allah no gukora ibikorwa byiza bikurikira kwa kwemera kwawe. Icya gatatu Allah aravuga ati agahinda bagira umubabaro bagira ubwoba tuzabukorera tabdili. Ati tuzabuhinduramo ibyishimo, tuzabuhinduramo amahoro, tuzabuhinduramo umutekano, tuzabuhinduramo ukwishingirwa natwe kubera iki? Kubera kwemera no gukora ibikorwa byiza. Ubwoba bwabo, ubwoba bagira baterwa n'icyo ari cyo cyose. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna. Ubwoba bagira ubwo ari bwo bwose n'icyabutera icyo ari cyo cyose tuzabihinduramo umutekano no kunyurwa no kwishima no kumera neza. Kubera iki? Ya'budunani kubera ko bangaragira wala yushirikuna bishe ntibambangikanye n'ikintu cyari cyo cyose ibada zanjye bazimparira batangiriranye n'imitungo batangiriranye n'urushako batangiriranye n'urubyaro batangiriranye n'ibyo batunze nge babashyira imbere bakabanza bakangaragira ibindi bashobora kuba bambangikanye nabyo lalala bizi inyuma yanjye nge nta na kimwe ninganiye nacyo cyangwa banganya nacyo imbere yabo niko tumeze se cyangwa ahubwo tunabangikanya Allah cyane aho dushyira imitungo imbere Allah akaza nyuma ukabanza ugakorera amafaranga aho uhugukira ukabona kujya gusari ukabanza ugakunda umugore wawe aho cyangwa umugabo wawe ukagenda mu njyana ye yuko abyifuza kabone n'ubwo Imana yabitabishaka cyangwa yarabibujije ariko ukabanza akaba ari ushimisha Imana ikaza nyuma ukabanza ugaha abana bawe liberté ushaka kuba hano kubashimisha kabone nubwo byaba biri mukurengera Imana n'intumwa yayo ukaza kujya mu bya ibada n'icyo ariko ari bo washyize imbere nibyo aho byaba ari ikibazo rero ushobora gusanga ariyo mpamvu twebwe tutari mu bazungura bisi ushobora gusanga ariyo mpamvu twebwe tutari mu batekanye ushobora gusanga ariyo mpamvu twebwe tutari muri babandi ubwoba bwabo bushira ahubwo duhora tubufite kandi nta gihano na kimwe twahawe ko kugira ubwoba bw'ubuzima bw'isi ejo nzabaho nte ejo nzaramuka nte ejo bizaba bimeze bite kandi utazi ko nejo uzanagezayo Allah subhanahu wa ta'ala ntino kubera ko bansenga ntibambagikanye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ariko uzahakana nyuma y'ibyo mwigishijwe nyuma y'ibyo mubwiwe nyuma y'ibyo mumenye wa manikafara uzahakana baada dhalika nyuma y'ibyo fa ulaika humul fasiqun abo ngabo nibo byigomeke abo ngabo nibo bamaze kurengera ibihano byanjye babitegereza bavana mu islam aya na magambo yakagumiye kuduha garanti y'ubuzima twifuza urashaka kubaho neza ku isi utunze utekanye ni ukwemera ugakora ibikorwa byiza urashaka gutekana mu idini yawe ni ukwemera ugakora ibikorwa byiza urashaka kubwoba n'agahinda wagira Allah azabihinduramo gutekana no kumera neza n'amahoro ni ukugaragira Allah subhanahu wa ta'ala no kwirinda kumubangikanya ya'budunani wala yushriku bi shay'in barangaragira bakirinda kugira icyo ari cyo cyose bambangikanya nacyo ariko akwemera Allah subhanahu wa ta'ala twebwe imana twazigize nkeya gukora ibikorwa byiza twarabiretse twahisemo ngo gusari gusa ngo na ramazani zaza dufunge ngo hasigaye ijuru tuzaribone hanyuma umwanya twakagombye kuba tugaragira Allah subhanahu wa ta'ala by'ukuri turimo tururukanga inyuma y'isi gusa isi niyo dushaka dukeneyeho kugira byinshi dukeneyeho gutunga no gutekana ngo kubera ko dufite byinshi ariko nigeze kubivugaho hari benshi babonye byinshi kuri isi ariko batanyuzwe nabyo
batigeze bagirwa nabyo, batigeze banashimishwa nabyo, nabagize ayo mahirwe yo kwishima wenda no kunezerwa kubera ibyo bafite, babibayemo akanya gatoya, ubu ibyo bari bafite byagabanya abandi, amazu yabo yagiyemo abandi cyangwa yaranasenyutse yaranarangiye, nabo bavuyeho ntibanakivugwa, n'imva zabo zarasibamye, naho bari barashenye bararangiye. Iyi niyo nyiturano y'isi isiguha promotion uyu munsi, ijira kugushika guhanantura ikagushyira ahantu habi cyane, abantu bakakugendaho wasigaye ugasigara uri amateka, bya bindi byose wibwiraga ibyubahiro bigashira, inzego zigashira, ibitinyiro bigashira, ugasigara uri umuntu nk'abandi, ugasigara se usuzuguritse munsi yabo, ugasigara se uri amateka. Iyo niyo si, ariko Allah subhanahu wa ta'ala yamaze gutanga itegeko, atanga isezerano ry'ibyiza yuko bazahagarara neza muri ibada, bakirinda kubangikanya Allah n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose, bagakora ibikorwa byiza nyuma y'ukwemera kwabo, bo ubuzima bwiza bufite garanti. Niba wumvise ibintu bitatu byavuzwe muri aya, biraguha icyizere cy'uko numara gutunganya ibada yawe neza nta gushidikanya, Allah azaguha icyo wifuza cyose muri ubu buzima. Nagarutse ku yandi magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatubwira ati walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, mukuri twabamanuriye aya zisobanutse, wa mathalan, tubaha n'ingero, min alladhina khalaw min qablikum, kuri babandi bababanjirije twabamanuriye aya zibasobanurira nk'ibyo byose mamaze kumva. Turangije izo aya tuzimanura zisobanutse, ari amawe yiza, ari inyigisho zisobanutse neza, wa mathalan, ndetse zirimo n'ingero, ntabwo zari aya gusa, ahubwo nyuma yo kubasobanurira izo aya twabahaye n'ingero, min alladhina khalaw min qablikum, muri babandi bababanjirije, babandi batunze byinshi bakagenda, babandi bubatse amazu ahambaye bakayasiga, babandi batunze nk'ibyo murimo kwirukankira bakaba batagiye hari, min alladhina khalaw min qablikum, izo n'ingero mufite zihagije kuri babandi bababanjirije, wa maw'izatan lil muttaqin, ndetse nababandi namawiza hagije kuri babandi batinya Allah subhanahu wa ta'ala bakanamugandukira byukuri. Uvane mu Islam, gutunganirwa no gutekana mu buzima bw'isi nabivuze ntabwo ari ukugira byinshi, kuko ushobora kugira byinshi ariko ntiwishime, ushobora kugira byinshi ushaka ruka kubera bubi, ushobora kugira byinshi ubyaruka kubera rubi, ushobora kugira byinshi ubigiremo amahoro, ushobora kugira byinshi ukabizira, ushobora kugira byinshi. Ntabwo ubuzima bw'isi Allah yatubwiye muri aya ya mbere ntabwo ari ugutungana ngo ugire wuzuze imisozi imitungo, nta nayo imitungo itarimo amahoro, itarimo ubuzima, itarimo ibyishimo, itarimo kunyurwa, iyo yimaze iki? Twa tubyumva nabi, uwo kumva Allah subhanahu wa ta'ala arabaza watanbituna min al-ard watanhituna min al-ard buyutan farihin, murubaka amazu mu misozi atangaje, munakagenda kubaka ikizo. Icyo ni kibazo Allah abaza, mwibaza ko wenda kugira ibyo bizu bingana gutyo ari bwo butunzi se, ariko kumererwa neza se, ariko kuryoherwa n'ubuzima se? Kandi Allah kubwira ngo hari ingero twabahaye kuba babanjirije nsi ku Islam, umuntu aremera agahimuka akarya riba, akarya imitungo y'abandi, akarya haki zitarize, akangiza ngo ndashaka kubaka inzu ya miliyari, ya miliyari byizi. Umuntu wese unyiza hari akavuga ati kanaka, ariko muzi kanaka hanatuye, ariko muzi inzu arimo ukuntu imeze, ariko iyo nzu se urimo kubaka ni piramide? Ni bangahe bazubatse zasemwe n'imitingito? Ni bangahe bazubatse zasemwe na tsunami? Ni bangahe bazubatse zigasenyuka bakiriho? Ni bangahe bazubatse bagapfa bakazisigira abandi bakazirwaniramo bakazisenya? Ni bangahe bazubatse aho zari ziri ubu hakaba hari ibindi bikorwa remezo? Ni bangahe bazubatse ubu ari zo ubwazi ari nabo bakaba batakivugwa? Ibyo twirukankira ni ibiki?
ku buryo umuntu ari tayari kujya gutangaza urugamba n'Imana subhana wa ta'ala, ati ngiye kurya riba ariko nubaka inzu ya miliyari izi n'izi, ahasigaye inkanga abantu, ahasigaye nicare ntekane mu kizu kingana gutyo, umuntu wese azajya nyuraha kumva afite ubwoba. Ibyo ninde wabikubiye? Ibyo ninde wakubwiye ko ndumva uri umuhamya w'umutima wawe yuko utanazi neza yuko kizajya no kuzura ugiye? Ntago ndumva nawe ubwawe wabihamye ukavuga uti ariko nubwo ngitangiye ntabwo nzi ko kizarangira, nkagikorera finissage, nkakigurira ibikoresho byiza, nkakimukiramo ngifite ubuzima. Ugiye gutangaza urugamba n'Imana, umwanya wo gukora ibada uhungira kwa Allah, umusaba bwa buzima bwiza buri baze ku isi, wowe ahubwo urimo uratangaza intambara nayo no gusarura sara igihe ubishakiye, wundukana bireka. Mbese ikiri imbere yawe ni amafaranga n'ubutunzi, nta buzi bari babifite bitigeze bigira ibyo icyo bimara. Yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadhana fil ghubama, bakibwira hari uko ibyo bari bafite ari byo bizatuma babaho neza, ari byo bizatuma babaho igihe kirekire, ari byo bizatuma babaho batuje. Kalla imana terekarika la yunbadhana fil ghubama, ahubwo nibyo bibajyana mu muro witwa hupama. Wama adraka mal hupama, nicyo cyakubwira icyo ari cyo, narullahi almuqada, n'umuriro Allah yicaniye ugurumana utwika, allati tatali'u ala al-afida, wa undi winjira ukagira no ku mutima. Ubwo Allah azaba arimo gucanira kugurumika, ntago uzabuvuga ngo ntacyo reka cyari ko nasize inzu ku isi, izi se izabigihaye. Ntacyo reka nshyari ko ku isi nigeze gutunga ibi miliyoni, ibyo se uzabivuga? Aha, ahubwo uzabuvuga iti ma aghana anni maliya, nta kimari yanjye yigeze imarira. Nibyo bizo narabyubatse, izo miliyoni narazitunze nzishyira no mu madolari, ariko ibyo byose nta kintu byamari. Ku isi narapfuye ndabisiga, mumva nta bintu byigeze binsangayo, akhira sinigeze nzukana nabyo. Nta nubwo Allah n'abamarayika banyitayeho ngo nukubera ko ibyo nabitunze. Ma aghana anni maliya, ibyo nari mfite byose byararangiye. Halaka anni sulupaniya, ni icyubahiro nashakaga, abantu bambone mu ruzu rukomeye, bambone mu bifaranga byinshi, bambone mu rumodoka ruduna, bambone abantu bose babaca bugufi banyuraho bakunama baza no kunsuza bakazana amaboko abiri. Halaka anni sulupaniya, icyubahiro cyararangiye cyaranashizeho. Bayisilamu, ubuzima bw'isi tubukesha ibada, ni ukwemera no gukora ibikorwa byiza no kugaragira Allah subhanahu wa ta'ala, tumurutishije ibintu byose twirukanye. N'agahinda gakomeye kuba ejo nye nawe tuzahagarikwa imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala, tugasanga ibiremwa, udusimba, udukoko, inyoni ikurusha ibihembe imbere y'Imana, urushishi rwaritwaye neza imbere y'Imana, ivubi, isazi, umubu, utuntu duciriritse tw'amafuti, akantu ukora ukagahita gapfa, akantu uhaka kagwika ntarange imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala, karakurushije kumusingiza no kumugaragira no kumwitwaraho neza. Ibyo ntabwo ari amagambo yanjye, ni ubuhamya Allah subhanahu wa ta'ala aguha akubaza. Alam tara, ese ntabwo mubibona? Ese ntabwo mubizi? Ese ntabwo mubyitegereza? Ibiki? Anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, ntago mubibona ko ibiri mwisi nibiri mu kirere nibiri mwijuru byose bisingiza Allah subhanahu wa ta'ala? Wa tayru, ninyoni, safatin, aho muzibona inyoni nibisiga biri mu kirere birambuye amababa yabyo biguruka bigenda, ntago ibyo byose mubyitegereza ngo mubone ko bisingiza Allah subhanahu wa ta'ala? Kullun qad alima salatahu, buri kimwe cyose mubiremwa Allah yaremye, mubama illa thaqalain, usibye abantu n'amajini nibo bigize ibitangaza n'abadashaka kumva, ariko ibindi biremwa byose Allah yaremye, mubigaragara no mubitagaragara, mubi bamarayika, mubiri mu nyanja, mubigenda ku butaka, mubikururuka, mubiguruka, ibyo byose nk'ibiremwa Allah yaremye. Allah arakubwira, niwe wabiremye, arakubwira ngo kullun, byose qad alima salatahu, buri kimwe kizi uko gikora iswala yacyo, wa tasbihahu, kandi buri kimwe kizi uburyo gisingiza Allah subhanahu wa ta'ala, kigakora tasbih mu bintu byose Imana yaremye,
buri kimwe kiza uko gisani buri kimwe kiza uko gisingiza Allah wallahu alimun bima yafalun kandi Allah numuhamya numumenye cyane wibyo ibyo biremwa bikora uhagara uzahagarara hariya isazi umubu urushishi inyoni uri kantu kose gahagara hariya akavuga ati ya rabbi ngiyewe iswala zanjye nazisaye kugihe ngiyewe tasubihi zanjye nazikoze neza nge nawe wala qad karamna bani adam nge nawe Allah yarutishije ibindi biremwa yubahishije kurenza ibindi biremwa akabaritswe anagira abayobozi babyo tukazaba duhagaze hariya turimo dukanjamanwa tumanjirirwa twabuze ibyo tuvuga kubera ko n'agasimba gaciriritse Allah ratubwiye illam tanusuru nimutanusuru nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam muhagarare ku migenzo y'imuhagarare ku mahame yabahaye wa ma'atakum rasulu fakhudhuhu wa manahakum anhu fantahu nimudatabara nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ngo mukore nusura faqad nasarahu Allah Allah yamaze kuyimukorera byararangiye ryari ubwo bombi bari mu buvumo woni rasulullah sallallahu alaihi wasallam na abubakar siddiq radiyallahu anhu ubwo bombi bari mu buvumo byagenze bite bamaze kwinjira mu buvumo bakora hijira bava makabaje madina binjiye muri khali mu buvumo igitagangurirwa gihita kiza gihita ki gikora buriya budodo gihita cyubaka inzu yacyo kuri buriya buvumo muri uriya mwobo aho mutume na Abubakar binjiye kimaze kuhubaka umuyaga uhita uza uhuha serwakira ibyatsi byose biragenda bigwaho inuma irazihiti hatera igirigurukira abari babirukanka baturutse makabaraza bahageze bataba abantu bashobora kuba bari gitiye hano ko nta birenge byabo tubona birenze hano byanze bikunze bara babaza umushumba uri hafa nta bantu batatu bonye uyarabu bakari rasul sallama nuwarubo bayiboye abdillah nta bantu abagabo batatu wabonye bate nawe kabisa abandi batari kubyanze kunzirega bari muri ubu buvumo abandi batubuse yabaye bari muri ubu buvumo bakwinjiramo iyi nzu yitagagurirwa nticike ubase bakwinjiramo ukabutabona ubuse umuntu yakwinjira hagati ya kadodo k'igitagagurirwa nakandi umuntu yacama babaye binjiyemo bivuge ngo ibi bintu birahanga biba byasenyutse arabo ni inzu yubatswe kera n'inuma ziza kuhatera mpaka abantu basubirayo ibaze kugira ngo igitagangurirwa kizakurushe ithawabu imbere ya Allah inuma urasa n'itopiti gahitipfa izakurushe ithawabu imbere ya Allah umuyaga uzahagarara imbere ya Allah uvuga ko hari iki wakoze kuri idini nawe uvuge ngo nge nirukanse ngo kuyisi ngo natunze byo nibiki abantu bakagenda banasuzugura abandi muna kitwaza ngo ibyo afite ngo ni umuntu ukomeye ngo nge niza amashuri ya nge natunze ibi nge afite imodoka iyi nge afite inzu iyi nge afite diplomizi ibyo se ni ibi ninde wakubwiye ko ibyo imbere ya Allah uzabibazwa cyangwa uzabazwa ahubwo ko wabikoresheje Islam kullun qad alima salatahu mubindi byose imana yaremye Allah yagiye agaragaza buri kiremwa uko gikora iswala yacyo ndetse n'uburyo gisingiza Allah subhanahu wa ta'ala gukwemera kwanyako tugakora ibikorwa byiza tukagaragira Allah tutamubangikanye n'ikindi kindi cyaricyo cyose wallahi ubuzima bwo kwisi tuzabubana n'ubuzima bwa akhirah tuzabubana uzagira bice yabikunyure bigushimishe utunge utunganirwe ubyare ushingire ugira amahoro utegereze akhera huzabona noneho bya bindi bitarangira abandi barimo kwiruka nka kuri dunia basuzugura Allah umuntu akabura umwanya wo gusari ahasari yagasara cyerewe akabura umwanya wo kujya muri dawa akabura umwanya wo gusoma Qur'ani akabura umwanya wo gusura abarwayi akabura umwanya wo gusura marimbi umuntu akarangiza icyumweru atarabyuka ngakore nibihagararo rakebyiri z'iminota 5 abantu bakirukanka kuri dunia kandi nubwo babona ibya mirenge Allah ntabwo yigeze abasezeranya gutekana ntabwo yigeze abasezeranya ibyishimo ntabwo yigeze abasezeranya mahoro ntabwo yigeze abasezeranya kuva mu Islam reka tugane ku musozo wa hutuba nanone ngaruka ku magambo ya Allah subhanahu wa ta'ala aho Allah tubwira ati ntabwo yarekeye aho gusa ngo wende icyo kibe ari ikiganiro kiri buze ku gutuma dusobanukirwa neza wenda ngo birangiriraho hari ikindi Allah subhanahu wa ta'ala yongiye Allah yakomeje avuga ati wa aqimu salata nimutunganye swala zanyu neza iyo ni ayikurikiyeho wa atu zakata nimurangiza mutange zaka
wa ati'u ar-rasula nimurangiza mwumvire nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama la'alakum turhamun wenda mwagirirwa impuhwe yo ni surati nur aya yaho ya 56 allati wa aqimu sala mutunganye swala zanyu gutunganye swala sallu kama ra'aytumuni usalli nugusari neza nkuko nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yasai mufano muislam rwose reka nongere mbigusaba wikore swala mu kinyarwanda sari mu cyarabo nibutabize byige hakugira ngo uzisange warasaye imyaka 50 ariko nta swala yawe nimwigeze yakirwa iswala iri mu cyarabo ntabwo iri mu kinyarwanda tunganya neze swala yawe inna salata tani hal fashayb al munkar niba ugisari wava mu isoro ukajya mu bibi no mu myanda no mu biteye isoni menyanga iswala yawe ntabwo wari wanyisari ukora sport gusa ariko ntabwo usari ntabwo umuntu asarenga ajye muri zuruba ntabwo umuntu asarenga ajye muri shiriki ntabwo umuntu asarenga ajye muri zina ntabwo umuntu asarenga ajye mu kunywa inzoga ntabwo umuntu asarenga ajye mu manyanga ica gihe imana yabibeshya inna salata tanha anil fashai wal munkar ibyo byose swale zabivuze abari ati aqimu sala mutunganye neza iswala zanyu nimurangiza nyuma yo gutunganya iswala wa atuzaka munatanga mutangizaka abantu banza gutanga zaka abantu ngongo bayo bayitanze ngira yibwa abantu ngo baye mu gutanga zaka Allah uzamubwira ngo impamvu ntayitanze ngo nokubera ko ngo natinyaga ko abantu bazayirya wayitanze bakayirya hanyuma Allah kazababaza ko bayirya urumva uzabwira imana ngo ngiye impamvu nanze kuyitanga no kugira ngo batazayirya ibi ubwo se nubumenyi wavanyishye ubuvana muri aya ubuvana muri hadithi cyangwa ubuvana mu mutwe ntabwo idini ishingiye uko umuntu yumva ibintu bayisinamo biduhora tubivuga buri munsi ntabwo idini ishingiye ku bitekerezo byawe ishingiye uko Allah yavuze nuko mutume yavuze zo filozofi zawe zindi buzishyize ku ruhande antahabatu a'malukum wa antum la tash'urun mutaza kwangiza ibikorwa byanyu mutabizi iyo ni aya habatu al'amal nirida wa hiya qatl al'islam nukuva mu idini ukava mu busilamu wowe uzingura cyaburimba kandi ubusilamu wamaze kubuva mu kiri Allah tini mwora gutanga zaka muzakori ki wa atiu rasula mubahe mwumvire nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumunsi ukora suna zingahe muri suna zingahe imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukora suna zingahe kumunsi hasi bwana fusa huu mkabula mtu hasabu wakagombye kuba wicira kuko karibu kavuga uti nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwumvira kangahe kumunsi iyo niyo dini ntabwo idini ari ukwicara gusa ngo wambare ikanzu n'ingofero ushyiremo umwitandiro rimwe ngo ushyiremo na jiribabi ugende n'amatasubihi mu muhanda ngo nyinde umusilamu nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam umwumvira ku kigero kingana gute imana iti ibyo bitatu nabyo nimubikora ibihe nutunganye swala yawe neza ugatanga zaka yawe ukumvira nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la'alakum turhamuna lati ntakabuza mugomba kugirirwa impuhwe impuhwe uzazibona ubuzima bwawe Allah zasendekaza impuhwe ubone ko ibintu byose Allah yashyizemo inyoroshyo ariko namara kuzivanamo ebana uzirukanka amagurashye agahanga agashye umutwe utabure ubwonko bubire kandi nabijya bindi washakaga ntubibone alhaku mutakathura hatta zurtum almaqabira ubeho wirukanka gusa isi yaragusajije wirukanka gusa wirukanka utarya mudasinzira utagira gute ngo urimo urashaka ariko akada uko wirukanka niko iminsi niko urupfu narwo rukirukankaho niko iminsi nayo urimo kugenda uyimara ukumara ukumara iminsi niko umara riziki yawe niko umara umwo kuhumeka niko umara byose nyine n'amagambo agenda ashira bavanga amagambo yashize ivuga ashira ivuga barimo bagushora muri mwana ndani ya si warukikunza wumva cyirukankaho na bya bindi byose bakoraga wananiwe gusari wananiwe gutangaza ka wananiwe kumvira mutume ngo ntago mfite umwanya nta ndi bize muislam reka nsoze rimwe na rimwe wenda ubona hari abarenze kuri imisingi yose Allah dushyiriyeho harabubona bayirenzeho ariko ukabona ubuzima buracyagenda ukabona bamerewe neza ukabona nta kibazo kandi swala barayiretse kumvira Allah na mutima barabiretse ibi bikorwa byose byiza Allah yavuze muri izi aya babiteye umugongo kandi ukabona bo babayeho neza abo ngabo nabo hari icyo Allah yabakubwiyeho kugira ngo utazabigana kugira ngo utazagira ngo bafite garanti Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard
ntimugakeke ko abo ngabo bahakana amagambo yacu, abo bahakana ibimenyetso byacu, abo bahakana umurongo wacu, abo bakora ibyo bashaka, mu'jizina fil ard, ntimukajye mukeka ko bananiranye ku isi ari uko wenda batonaniye cyangwa ibihano byabo bidahari. Oya, qulu watamata'u qalina innakum mujrimun, mubareka bishimisheho gatoya ariko nabangize iherezo ryabo rirahari. Nirihe wa ma'wahumun nar allati iherezo ryabo numuriro, ubuhungiro bwabo ni jahannam wala bi'sal masir, kandi nta herezo ribiribaho nko kuba ubuzima bwose umuntu yabamo, ibyo umuntu yatunga byose uko umuntu yabaho kose, ariko iherezo rye rizaba umuriro wa jahannam. Dusabira amahoro n'umugisha intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nkuko Allah habitubwira n'abidutegeka muri Qur'an avutubwira ati inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.